kutaganira ijambo rivuga ngo se wewe bakwangirike bakwangirike arababwira ngo bazobahora izina ryanjye wewe mu mutima wawe utekereje iyo bakwanze bakwangirike nawe n'izina rya Yesu bakuzijije nawe n'umwami Yesu bari mu kukuziza cyangwa n'ibikorwa bibi cyangwa n'imirimo yawe mibi tubashobora kuba bakwanga kubera imyambarire yawe tibashobora kuba bakwanga kubera amagambo yawe tibashobora kuba bakwanga kubera satani ukorera tibashobora kuba bakwanga waramaze abantu basaba kuzizika muri rinzi yaravuze ngo usubire muzawe ngo urebe nimba Imana ikikwishimiye aravuga ngo aho kumenya Imana ngo twarayimenyere mwatumwa mwe nimubona abanze bakabanga kandi bakabaheza kato bakabirukana bakabatuka bakabatoteza ariko ngo babazize izina ryanjye atukuzwe mukombozi babazize izina ryanjye umwana w'umuntu wewe umutima wawe niyo ugenda cyangwa se umufitanye n'umuntu urubanza aza kuzizika kwanze baguhora izina rya Yesu izina ryawe tirizoja mu gitabo cy'ubukingo bakwange baguhora urugambo no gusambanya no guteranya no kuvuga amagambo adakwiriye no kugirira abandi nabi nta zina ryawe rizoja mu gitabo cy'ubukingo ube mu ikanisa usanga amaturo ukora ibikwiriye tirizandikwa kumenyesha umaremo imyaka myinshi umaremo mike uzosigara tugusige hano intumwa barazikubita bazikubita bazihora izina rya Yesu twasomye hano mu gitabo cy'uzakozwe n'intumwa ijambo ryavuze ngo barabafata barabakubita barabakubita ariko intumwa icyameteje tuseme eme hope na siko sandala sose de mo Sitefano akarashwa amabuye Filipo akamanikwa iguru izina la Yesu Sitefano akarashwa amabuye Igolo izina la Yesu Kugeze kujanzu wa mpezi minuti tatu nikiche mwubi Nanshe na mambu giri zungwe nikiche Tabura mwindi nda ibagabi Zamuri mani shuwayo Satsi wa uhindura ubwoya bitsike by'amaso ya ruzinze biminwa yawe myiza wayigize tanjewe amatwi ari meza ongera hwayandi ngo imyenda ya kigabo wayigize yawe we amatwi ari meza washize hwayandi ngo imyenda ya kigabo wayigize yawe we ye urindushi mu bandi we na urindushi mu zindi we yewe ndushi mu bandi winusanga umwami Yesu akuruhure we ufite umugore mwiza urambaruka begwa ariko yewe mwabuza amahoro we ufite umugabo mwiza arambaraka begwa ariko nawe mwabuza amahoro ushakuyashakira mu bapfumu yewe nabo ntayo bagira we yewe ndushi mu bandi we na urindushi muzindi we ye urindushi mubande inusanga umwami Yesu akuruhure we tuzamuri imana shubaye haleluya tara urindushi mu bapfumu ngo nabo ntayo bagira basaba yashaka bararabuze
Some ijambo ry'Imana
Nzi ko ari umuntu wadufasha gusoma igitabo cya Luka ibice n'ibitandatu umurongo wa 22 kugeza kuri 24. Luka 6:22 22 kugeza kuri 24. Yego. Muzahirwa abantu nibabanga. Muzahirwa abantu nibabanga. Bakabaha akato. Bakabaheza akato. Bakabatuka. Bakabatuka. Bakabanegura. Bakabanegura. Izina ryanyu nkaho ari ribi. Izina ryanyu nkaho ari ribi. Babahora umwana w'umuntu. Babahora umwana w'umuntu. Uwo munsi muzishime. Uwo munsi muzishime. Mwitere hejuru. Mwitere hejuru. Kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Apana hano mwisi. Kuko basekuruza babo. Kuko basekuruza bacu. Abahanuzi. Ariko bagenje abahanuzi. Ariko muzabona ishyano mwabatunzi mwe. Ariko mwebwe mwabatunzi mwe muzabona ishyano. Kuko mumaze kugubwa neza. Kuko mumaze kugubwa neza. Amen. Soreza muzakozwe n'itumwa ikicene cya 5 umurongo wa 40 kugeza kuri 42. Baramwumvira. Baramwumvira. Nuko bahamagara intumwa barazikubita. Nuko bahamagara intumwa barazikubita. Bazibuza kwigisha mu izina rya Yesu maze barazirekura. Bazibuza kwigisha mu izina rya Yesu barazirekura. Ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina. Ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zikozwe n'isoni bazihora izina rya Yesu. Nuko ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iminsi yose mu rusengero niwabo. Amen. Ntizasiba kwigisha ubutumwa bw'Imana mu rusengero ndetse niwabo. Amen. Rakoze mwene data, Imana muheze umugisha. Iri ni ryo jambo natekereje kuko tuganira. Uraganira ijambo rivuga ngo se wewe bakwangirike. Bakwangirike. Iyo ugenda ukumva runaka aravuze ngo je sinza mpuza nawe cyangwa ndamwaka aza kwangirike. Yesu ko mubona bizamera bite. Yesu mwami natwa ki. Yesu ko mubona bizamera bite. Yesu mwami natwakira hamwe n'abamarayika bo batukuru. Bwana sifiwe. Babwiye kuko tugiye kuganira hejuru y'ijambo rivuga ngo se wewe bakwangira iki. Tumaze gusoma ijambo ry'Imana hano mu gitabo cya Luka ni Yesu wabwiraga intumwa ziwe. Bibiliya iratubwira ngo yubura amaso ngo arebe intumwa ziwe. Arababwira ngo muzahigwa ngo nibabanga. Kandi cya mbere nibabanga batabahora ubutunzi, batabahora nuko musa, batabahora naho mukomoka. Bazabanga babanga babasize izina ryanje. Ati nimubona babanze gutyo babahora izina ryanje. Muzishime. Muzonezegwe. Mwo kuko ingororano zanyu ziri mu ijuru kwa data. Tiziri hano. Tuseme amen. Muzahirwa abantu ngo nibabanga ngo bakagezeho babaheza kato. Tuboneke mu bandi. Tuvugwe mu bandi. Tuse n'abandi. Tuhabwe ijambo mu bandi. Bakaguha kato mu bandi. Nubona bibaye gutyo. Uvuga kuko ingororano zawe zitari muri Nairobi. Ingororano zawe ziri mu ijuru. Tuseme amen. Ariko si kibazo. Bwana sije. Yarabwiye. Arababwira ngo bazobahora izina ryanjye. Wowe mu mutima w'uwitekereje. Iyo bakwanze bakwangira iki. Nawe ni izina rya Yesu bakuzijije. Nawe ni umwami Yesu bari mu kukuziza. Cyangwa ni ibikorwa bibi. Imirimo yawe mibi. Tubashobora kuba bakwanga kubera imyambarire yawe. Tibashobora kuba bakwanga kubera amagambo yawe. Tibashobora kuba bakwanga kubera Satani ukorera. Tibashobora kuba bakwanga waramaze abantu. Basaba kuziziki.
umuririmbyi yaravuze ngo usubire mu zawe ngo urebe nimba Imana ikikwishimiye. Aravuga ngo aho kumenya Imana ngo twarayimenyere. Mwatumwa mwe nimubona abanze bakabanga kandi bakabaheza akato bakabirukana bakabatuka bakabatoteza ariko ngo babasize izina ryanje. Atukuzwe mukombozi. Baba sisi sina gani umwana umwe wewe umutima wa ni ugenda cyangwa se umfutanye n'umuntu rubanza aza kuzizika. Tugomba gushakisha ntitugomba kuzira ibyisi bitambuka ahubwo tugomba kuzizira umwami twamenye. Atukuze mukombozi. Hano ku isi no tukwa no kubitwa intumwa zari hano mu isi zatotejwe ziri hano ku isi ariko bazikubita batazihoraho zikomoka n'ubutunzi zifite ahubwo bazihora izina rya Amen. Tugeze mu bihe bikomeye tugeze mu bihe biruhije kandi bihe bya nyuma bigoye zo kubwiriza amagambo atakwiriye. Waje kubabwira amagambo koko murashahanze baba umuntu aya tunababwira utwango umwoje kitagituma batagera mu wawe n'iki kitagituma abandi batakura kitagituma utajana n'aba n'iki basaba kugora iki bituma bazihoye izina rya Yesu wowe basaba kuzizika bituma bazihoye kuvugira data wewe bakushije iki. Bega amazina yanjye yaranditswe muri cyo gitabo we hari haba nari nigeze kugucumuraho ndasaba imbabazi mana yanjye ndasaba imbabazi we ngo wandike izina ryanjye muri cyo gitabo cy'ubugingo. Bega amazina yanjye yaranditswe muri cyo gitabo Bega amazina yanjye yaranditswe muri cyo gitabo ahari haba nari nigeze kugucumuraho ndasaba imbabazi mana yanjye ndasaba imbabazi we ngo wandike izina ryanjye muri cyo gitabo cy'ubugingo. Tuzamurire Imana ishoboye. Haleluya! Izina ryawe rizandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera iki? Izina ryawe rizaje mu gitabo cy'ubugingo bitewe n'imirimo wakoze. Izina ryawe rizoje mu gitabo cy'ubugingo bakwanze baguhora izina rya Yesu. Izina ryawe rizoje mu gitabo cy'ubugingo bakwanze baguhora urugambo no gusambanya no guteranya no kuvuga amagambo adakwiriye no kugirira abandi nabi. Nta zina ryawe rizoje mu gitabo cy'ubugingo. Ube mu ikanisa usanga amaturo ukora ibikwiriye ntirizandikwa kumenyesha umaremo imyaka myinshi umaremo mike uzosigara tugusige hano. Intumwa barazikubita bazikubita bazihora izina rya Yesu. Twasomye hano mu gitabo cy'uzakozwe n'intumwa ijambo ryavuze ngo barabafata barabakubita barabakubita ariko intumwa icyameteje tuseme amen. Hope na siko tanda la sosiedo mo Stefano akarashwa amabuye Filipo akamanikwa Iguru izina la Yesu Stefano akarashwa amabuye Iguru izina la Yesu Filipo akamanikwa Iguru Tuseme amen. Intumwa ngo tizababazwa kuko zikubiswe ngo ahubwo ngo zinezezwa ngo nuko zikozwe n'isoni imbere y'abantu ngo bazihora izina rya Yesu. Ese iyo ukozwe n'isoni imbere y'abantu utekereza ko batakubona izina rya Yesu kugira ngo ukozwe n'isoni bakora basi ukozwe n'isoni bambora izina rya Yesu nakubitwa umwoja munyine mukama mufata inkoni mwese mugatangira mukangu. Icyo gihe namenya kuko ingororano zanjye zitari umwoja uziri mu ijuru
mutima gwani biri bindu yawe mutima gwani nakugabira we ubukorese ko ruzizi Yesu mutundwa wane namutanga imawe mutima gwani biri bindu yawe mutima gwani nakugabira we ubukorese ko ruzizi Yesu mukunda ha tuzamure twese amaboko reka haleluya barazikubita barazikubita ariko ngo zinezezwa nuko zikozwe n'isoni ngo bazihora imbere imbere y'abanyarukiko ngo zikafurana ziranezekwa nuko babazwa n'iki kuko kuko bakunda cyane uri mukunda imanza ze n'ibibazo bye ako ko wakwishimye kuba bakunda bakuriza bitaye Pole ndugu mumechoka safari ni kweli. Shida nyingi mumepata katika safari. Pole ndugu. Imana dati zahaguruka kuntebe yayo. Izabinejejwe nuko tumaze kugerayo. Izabatu mwiteri duhanagura marira. Nibzu ya twabize dukora ngo umurimo. Izatubwira ngo muruke bwoko bwanje. Marakoze wo. Marakoze. Hazaba kumwanya mwiza ukumva indirimbo kuri uwo munsi kizaba ari gitaramo tuzumva indirimbo y'umugabo witwa Mose tuzumva indirimbo y'umwana w'intama w'Imana tuzumva iyindi ndirimbo y'umwihariko Imana datugayo niza yituririmbira we utekereze kumva Imana irimo kuririmba Tekereze kumva Imana yatura ikaririmba we tuzamuri Imana iswa haleluya tekereza yo tekereza kumva ngo Imana irimo kuriri tangu wasimi ni banda la tote chavize ko tanda la lueme ka atukuze mkombozi nigeze kujanzu bafezi namambwiriza umwe n'igice nabwira ngo indi ndayibagabiye zamuri mani shwaye haleluya wewe basaba kuhoriki wewe basaba kuziziki wewe bakwangiriki ukugenda ukavuga ngo abanyu basore barakwa wa musore wewe basaba kuziziki z'ubushura bwa z'ubusambanyi bwa z'urugambo rwa z'uburaya bwa basaba kuziziki Wa muzeyi basaba gutukiriki uragira ngo nurara wishaba nabandi bazokwa Wode tukuko butwa ngo bazongera kudutumira YouTube yaraje Nima kuvuga uzabuke kwi Lakini tuseme injiri njeni kwi wihanayihane Kristo karaza muri rinzi yaravuze ngo yapiga hodi kwa mugeni yafika arakomanga udasa neza yigeze kubwira abanyesera arabwira ngo nimubage umwana w'inta ngo mufate amaraso y'umwana w'intama ngo asige kubihamambiro vye igitondo kimwe ngo ndatibuka inzu ndasanga y'ikimenyeso cy'amaraso y'umwana w'inta ariko ndahombe atukuze mukombora tuseme amen Ibyoshoboka wewe basaba kuziziki abasore bakwangiriki abanyu ba mama bakwangiriki abanyu ba papa basaba kuziziki n'aba pasteri mwabandi bari mu kuziziki utiriya nyumwangari hindu kirane yose wenyisho basaba kwangi nusangari zina gaye ngiye ngo mwana uhagushuba ariko tuba kuzize yerere na yerere ari mukubitsindaga byabaye base bwo ntibabivuge yahaba
iherezo rya byose riraje wafashe inzara zawe uzihindura amabara umusatsi wawe uhindura ubwoya ibitsike by'amaso ya ruzinze b'iminwa yawe myiza wayigize amatwi yari meza wongera aho ayandi ngo imyenda ya kigabo wayigize iyawe we amatwi yari meza washizeho ayandi ngo imyenda ya kigabo wayigize iyawe we ye urindusha mu bandi we na urindusha mu zindi we ye urindusha mu bandi winusanga umwami Yesu akuruhu ufite umugore mwiza urambaruka begwa ariko yewe mwabuza amahoro we ufite umugabo mwiza arambaraka begwa ariko nawe mwabuza amahoro ujya kuyashakira mu bapfumu yewe nabo ntayo bagira we yewe urindusha mu bandi we na urindusha mu zindi we yewe urindusha mu bandi winusanga umwami Yesu akuruhu Samuri Imana shubaye. Haleluya! Tara! Uri mwiza mu bapfumu ngo nabo ntayo bagira. Basaba yashaka barayabuze. Mwe. Chaki shuko baza muwori zimegele. Uzi kuzaza utambuka barakuzi muri umoni. Ngo niwe mukobwa uza wambarana. Barakuzi muri umoni. Mwanuwe muhungu za wambarana, barakuzi muri umoni, mwanuwe mumamukira na, chango nguzo tangu ganzi. Baba kwangiri, usuhuzu genzu nane kumenicho wa kwangiri, ni nyamba lile yao, ni vikoko zao, ni zuzufuka. Nituma basi sisi na gaya Yesu, kibigezi basi sisi kama sangu. Bwana safiwe sana. Tuseme amen. Arikwaho guhindukira ngusha kuwiteku urushaho gusaya no gukavya ingeso. Arikwaho guhindukira ngusha kuwiteku urushaho gusaya no gukavya ingeso. Besi torero aho musha mwibuka yuko tuzatungwa. Torero gimana yewe aho musha mwibuka yuko tuzatungwa. Yesu se ko muragira ngo mumbaraga z'ubutumwa zobanza abandika Rwanda ababwire ngo ko ndasa nimutitunganya muzosigara yandi makanisa agenda kora ngo azoshiramo amayinita guhamagara nta namba zawe agira azokwandikira mesaje akubwire ngo itunganye uyu munsi reka reka bibiri iratubwira ngo azabara iminsi yacu kugeza ku munsi wanyu ukivuka gutya ngo azintambwe za Musa izagerera yoba yageze gucya uriye mu ndege uzocikana Yesu utazita kumva mutayi we zita no kumva kuzamba sa kasanga kuza Amerika ndetse kubura ni ari kuboze nadiye we nadiri Afrika we nadiri Afrika baba Nadiri Afrika Nadiri Afrika baba Nadiri Afrika Wengine wameenda Ulaya Ati Ulaya ni mbinguni Wengine wameenda Amerikani Ati Amerika ni paradiso Nadiri Nadiri Afrika Nadiri Afrika baba Nadiri Afrika Hallelujah Yo kuragereranya Norvège ukayiga ukazigereranya nisho Kuragereranya Amerika ukazigereranya n'urembo siyo Cyo kubwira bibiri Nanone ukore nyina aho kugira ngo uzobe buri juru nanone na Amerika nayo uzayibona Nuko kibazo uzobura Kinana byose ubibona Ariko Yesu yaravuze ngo ni Ibintu byose ni inyongera Bantu shakisha izina ryanjye Kurikira Yesu Amerika n'ubuzi imbere ya Yesu Kurikira Yesu Canada n'ubuzi imbere ya Yesu
n'abandi basoza inyuma wiwute winjire wiwute winjire wiwute winjire bigikunze wiwute winjire wiwute winjire bigikunze yesa nakutegereje yo basaba kuhora iki basaba kuziza iki itumwa ngo ziranezerwa ariko iryo jambo nzandishika nko kumva ndaneze kuko kwa ndi soni mbere y'abantu ngo abantu bari bategereje kuko hari ikibazo kwitotomba sikibazo ngo ese ibi bintu bitubayeho imana iri mu ijuru yari itureba yatuma nuriye imbaraga tukagira icyo dukora ariko ziraneze biravuga ngo umwana uhabwa icyo kuko imbere y'abanyarukiko ngo baduhore izina ryande Ziriraramze ngo abantu bamaze we kuma kama gufwa we ari mu kibaya dorutuye mu gihugu cy'ubutayu n'ubutabwe iwabo bw'inyamaswa ndetse n'intare zihuma garuka garuka none tutiva mu kidatugwa komeze inzira Shuti ziranangi yomvuzu kuriwe Kavugi wacu mwijuruwe Mumudugudu mwiza wiza kabwe Nyabuna ngwino tujane Inshuti ziranangi yomvuzu kuriwe Kavugi wacu mwijuruwe Mumudugudu Nisa wisa kabwe Nyabuna yeme ngwino tushane Nyabuna ngwino tushane Nyabuna ngwino tushane we Nyabuna we ngwino tushane we Nyabuna oh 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 Zamuri mani chumaye Hallelujah! Uzagi kwa yewe we nibakwanga bakaguheza kato bakagukingirana ntibagusabanye n'abandi ntibakuvugishe k'abandi ntibagukoreshe k'abandi ngo ariko numenya ko baguhora bakaguheza kato aka apana kakoro bakaguheza kato kukwanga kubera izina rya Yesu uzamenye kuko ingororano za zitari hano ngo ziri mu bwami bw'ijuru bakakwanga batakuziza ikinyi bakuziza izina rya Yesu uzomenye kuko ingororano zawe zitari zizibitse muri takataka ya kayora ziri mu rurembo siyo Haleluya we nsagerayo kandi ndi hafi bene data inuma zaho we ziragusa nkumva inuma zaho ziragusa nkumva we atukuze mukombozi
nimarasoza
Bisi igiye cyo kujwigira kinyoni kirageze we kandi ijwi ginungura we yumvikanye mu gihugu cya acwe wino tujane Yesu we ni wowe utazansiga batukuboko tujane ukomeze unereke inzira izuba rirarenze kandi inzira ni ndende we ngwino tujane Yesu we ni wowe utazansiga batukuboko tujane ukomeze unereke inzira izuba rirarenze kandi inzira ni ndende we Amen. Basaba guhora iki basaba kusize abandi babazije kuko bamamaje Yesu umwami w'Ukristo bakavuga kuko yapfuye akazuka wewe basaba kusize ijambo ry'Imana ritugaragaza